Hello guys, ndabasuhuje. Uyu munsi tugiye kureba 70 most common English verbs, verbs zikoreshwa cyane cyane mu buzima bwa buri munsi. Izi verbs uzizi utangira kuvuga. Reka tudatinze duhite dutangira nonaha isomo ryacu. To fly, kuguruka. To give, gutanga. To take, kwakira, tuvuga take, take. To be, kuba. To do, gukora. To sleep, kuryama. To teach, kwigisha. To remember, kwibuka. To close, gufunga. To open, gufungura. To study, kwiga. To listen, kumva, tuvuga listen ntabwo tuvuga listen. To visit, gusura. To fly, kuguruka. To give, gutanga. To have, kugira. To ask, kubaza. To go, kujya. To learn, kwiga. To come, kuza. To push, gusunika. To say, kuvuga. To know, kumenya. To work, gukora. To think, gutekereza. To eat, kurya. To write, dusoma write, kwandika. To love, gukunda. To need, gukenera. To want, gushaka. To like, gukunda. To drink, kunywa. To send, kohereza. To explain, gusobanura. To pay, kwishyura. To sell, kugurisha. To buy, kugura. To finish, kurangiza cyangwa se gusoza. To cook, guteka. To watch, kureba. To swim, koga. To ride, gutwara. To play, gukina. To sing, kuririmba. To pray, gusenga. To dream, kurota. To cry, kurira. To jump, gusimbuka. To kiss, gusoma, kumwe umuntu agusoma wenda nko kwitama, yes. To wait, gutegereza. To fight, kurwana. To knock, gukomanga. To talk, kuvuga. To drive, gutwara, gutwara imodoka. To laugh, guseka. To run, kwiruka. To build, kubaka. To clean, gusukura. To hunt, guhiga. To escape, guhunga cyangwa se gucika. To hear, kumva. To type, kwandika. To wear, kwambara. To meditate, kwiyumvira. To reduce, kugabanya. Ni ahangaha dusubikiye amavabu yacu 70 twarimo tureba. Ubutaha tuzaza dukomeza n'andi, arahari ni menshi. Rero kora subscribe kugira ngo amasomo nk'aya atazajya gucika, hanyuma dukomeze twibanire, ugende wigira icyongereza ku buntu. Nta kiguzi bisaba, ni ugukora subscribe byonyine gusa, birahagije. Hanyuma nawe ukajya ukurikirana amasomo anyura hano kuri iyi channel, agenda ashyirwa kuri iyi channel. Yes, ukajya wigira icyongereza ku buntu wibereye mu rugo, nta stress. Uko isomo rijeho ukagenda uribona mu ba mbere. Okay. Imana rero ikumpera umugisha, ukomeze ugubwe neza, Imana ikurinde kandi Imana ihaze kwifuza kwawe. See you, reka duhurire mu rindi somo. Ciao.